Muzehe rero iyo ndwara urwaye abona ari indwara itoroshye rwose. Gihorera mwana wanjye ntibyarwaje impande. Indwara z'ubu zisigaye zikaze ewa. Gihorera yanangiye kera ariko yaguhereye kera. Nereye kera mugabo. No kwihangana. Ega serivisi zaha namwe. Serivisi zaha tuba twakoze uko dushoboye rwose kugira ngo zihute. Ahubwo kanguha umusarani ujye kuzana tugupime. Zana umusarane. Kanje mubwiherero muza. So, ese nizeye. Kugira ngo uyu munsi turayiga ariko wanga kubyemera. Manje nawe Wereke boros uriteguye. Boros imeze cyane sara iteretse kiriya amafaranga wacu. Ese buragisubiye kumara. Gisubiye kumara. Tukimara kurane boro wawe. Run. Jamae barayajyanye yego kwida bigenza ni yari menshi barayajyanye Yesu barayajyanye rwose yari menshi barayajyanye rwose yari menshi barayajyanye yari menshi ubuse muganga ndamubwira ngo iki wakimuze ndamubwira ngo iki barayajyanye yari menshi yarangahe yari menshi se baba we kamamagare kumanda ze umamagare rwose ubu se muganga ndamubwira ngo iki ntari mu mufuka barayajyanye yose Hello barayamara komando banguka rwose umusaza barayajyanye banguka uradusanga hano Nyabiteke banguka neza ku muhanda rero dusanga nari araje muceceke ubundi ni ibiki barayatwaye ariko yari numvishemo mu myanya y'iki bibaye bari menshi ceceka bantu bibaye umusaza barayajyanye neza gutya barayajyanye rwose igikapu cyose cyuzuye wari wayashyize he narashyize mu gikapu barayajyanye ari menshi barayajyanye ni bande ko bayajyanye ariko sinabonye bari bayajyanye urabazi ntago mbazi neza ntabwo wowe wabamenye bari bambaye ibipira by'ibikara abo bantu nsanzwe mbazi nk'uyu mudugudu wacu wa Nyabitekere rwose bambwiye ni Bigiso na Safi wabuze ahantu baba ntabwo mazi neza ariko twabashaka igikapu cyose mana yanjye kubera ko karitsiye zawe zose wowe uzizi tugiye kugenda umfashe tubahire tubashaka abantu muri uko baze mbumvire abantu muri umakunda ndabumva wumvishe muretse meme sigara muri kukaze kakuru iya muri tubafashe
ikintu mpfa n'abasivili baragiye ikintu mpfa n'abasivili akafanda windenganya nawe none se ubu ibintu ukoze afanda wakoze ikosa ariko njye nawe nakoze kutabafashe wowe barabacitse kuko bana baraducitse ariko turagumye tubakurikirana bana bamubihorere n'ubundi nzanyande. Surprise, motherfucker. It was at this moment he knew. He fucked up. Ranyishenda gasi.